nyine ukuntu mutire turabizi yego nambwira ni okay ni byiza kunkunda ni by'agaciro kugira umuntu ugukunda ariko njye wenda mfite sheri mfite undi muntu dukundana niba ubyemera sori nyine kuba bidakunze ariko njye twaba inshuti bisanzwe tukaba abavandimwe yazagenda ukaba wana kwinjira ki kuko umuntu muri inshuti bisanzwe biba biri hafi no gukundana yego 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 eh ariko koko nukuri nibutse story sha hanyuma yagize ati ese umuntu wakunze akakubwira ko bitakunda hanyuma wamara kubona undi akagaruka wabyitwaramo gute hehe guys mumeze gute fiete yinywera kuri ka juice nuko dutangiye yisomera ku ka juice tunabasuhuza cyane tubabwira ngo Ruganze TV show tubasuhuje gutyo tubaha ikaze mu kiganiro cyacu ikiganiro tugenda turebera hamwe inama cyangwa se ibitekerezo bigiye bitandukanye bijyanye n'imibanire fie karame umeze neza meze neza cyane urakomeye umutima uratera neza yego ndizera ko ahantu hose ari neza tari inyuma cyangwa bumeze neza inyuma imbere ari nabi cyangwa bumeze neza imbere inyuma aho turi kubibona ku buryo shyumeze neza cyane umeze neza ukaba udutayemo na karirimbo so guys turabasuhuje family and friends ne turizera ko mwebwe umuryango wacu mukomeje kumererwa neza rwose tunabaha ikaze cyane mu kiganiro cyacu Ruganze TV show sasa fiete rero umukunzi wacu agira gutya aratubaza mu kiganiro cyacu ubyumva ute namwe murasa kutubwira ukuntu mubyumva nibibazo bigiye bishingiye ku bibazo mpamo nyine tuba twarabajijwe n'abakunzi bacu bagenda batubaza ku bintu bigiye bitandukanye tukahita tubikoramo ikiganiro tukagiraho ibitekerezo byinshi abantu bakagenda barushaho kunguka ibitekerezo bishya hanyuma yagize ati ese umuntu wakunze akakubwira ko bitakunda hanyuma wamara kubona undi akagaruka wabyitwaramo gute hehe hehe sasa rero ba bantu bajya bakatira abandi tugiye kubagarukaho uno munsi ariko bibaho hari igihe ngo ukunda umuntu ndumva nange byarigeze kumbaho ndamukunda agira gutya rwose nkrashinga umuntu maze kumukrashinga arambwira ati rero nta mwanya uraboneka wo gukunda ntago yambwiye ko afite uwo bakunda ambwira ati rero ntago biranzamo kujya mu rukundo my god nari nzi ko nyine nabonaga kuze nabonaga twabijyamo bigakunda hanyuma biraye hanyuma ngira gutya nge nari ndi muri mudu ishyushye nyine yo gushaka urukundo ngize gutya niboneye urukundo abaragarutse asanga harakinze asanga hamaze kuzura isi yuzuye ariko njyewe ndaza kubabwira ukuntu nabikemuye kandi dukomeza kuba inshuti ibintu bigenda neza cyane kubera ko nyine buriya abantu baba bafite intego zitandukanye intego kandi bifite igihe vuga ati nzakundana iki n'iki bimeze gutya na gutya guys mwebwe mubyumva gute ese wisanze ukunze umuntu akakwangira wamara kubona undi akagaruka wabyitwaramo gute fiye wowe wabyitwaramo gute Hey. Ajye kuturebera muri filme. Yes. Wabyitwaramo gute? Njye nkunze umuntu. Eh okay, utubwire ku mpande zombi. Ukunze umuntu wa byangombwa ko umusaba urukundo cyangwa umugaragariza ko umukunda ngo arugusabe, barako bakobwa rijya bijya bigorana. Ntabyemere, ntagaragaze ko ari interested no kugukunda. Hanyuma wamara gufatwa cyangwa se gufata akagaruka akakubwira ati waretse tukikundanira ko noneho naje muri moto wamubwira iki noneho uze no kutubwira igihe wakatiye umuntu ukaza nawe umusanga
ubuza ko mwongera kurujya mu kade waramuhakaniye. Yeah, okay. Merci. Yes. Kuko tubizi kandi bigaragara cyane ko abahungu ari bo ba approaching abakobwa. Umuhungu aje kunsaba urukundo. Nyina kansaba ko tuba abasheri. Ntago na niyo nabantu wenda afite sheri cyangwa se wenda ndi depressed n'urukundo wenda nyine ntashaka ibintu by'inkundo. Namahakanira ntamubwiye nabi pe. Nkambwira ati niba bishoboka pe. Umuhakanira utamubwiye nabi ni gute rero sasa? Yashobora kuza kambwira ati ngiye ndagukunda. Hey. Ndamaze igihe kinini mbitekereza ubinyemereye twakundana kuko mumaze igihe nkiyumvamo. Nyine ukuntu mutire turabizi. Yego. Nambwira ni okay ni byiza kunkunda ni by'agaciro kugira umuntu ugukunda ariko njye wenda mfite sheri mfite undi muntu dukundana niba ubyemera sori nyine kuba bidakunze ariko njye twaba inshuti bisanzwe tukaba abavandimwe yazagenda ukaba wana kwinjira kuko umuntu muri inshuti bisanzwe biba biri hafi no gukundana. Yego yego yego. Yego yego yego. Eh, ariko koko. Nukuri. Nibutse story sha. Nibutse story we yeye. Kuko buriya uzare umu best friend wa cross ka. Ni uva mu mukundo. Cross friend. Uzarebe ndashobora ko mfite inshuti y'umuhungu. Nyine turi inshuti bisanzwe. Kandi bene uwo muhungu nawe aba yarashatse kugutereta. Kandi abagukunda nawe. None sheri wanjye iyo tugiranye akabazo. Niwe nirukiraho. Tishaba byagenze gutya, sheri turi gushwana gushyana gutya. Wenda akambwira ati ni ko abahungu tumeze. Akaguhumuriza akakubaha. Genze gutya yigo nuwarira akaba ari nawe muri kumwe akakubwira ati pole. Tishuri cyo tyanye sinyera akakugarura no muri mode. Kugara muri mode. Biri cyane ko cyagihe mwashwanye. Uba wababaye cyangwa se nyine ba wababaye pe akaza kuba hafi akaba ari kuvugisha se waryamye tuza yashira igishuti yawe nkuri hafi wihangayika ejo kandi mama atangira kuvuga sheri pole pe bibaho nyine niba yakwanze mwihorere atangira no kukwita sheri umva ahita profit yego kumwe Guys, mwabyumvise ko kurgihe nuziritse indi ariko aba yaratuje cyangwa se akaguha umwanya akavugira inshuti isanzwe kuko abona ko uwo muntu ko kumukunda avuze ko avuze ngo reka dukundane wenda ubushuti bwanyu bwagabanuka twabitandukanyiriza hehe no gutendeka gutendeka uwo muntu ko numva waba umutwara neza ubwo bucuti ko numva byabimeze nko gutendeka ku buryo umwe ari ridutse cyangwa sakarekura undi yagumye afashe rwose uko nguko ntaga ari ugutendeka shuti yanjye ikintu nita gutendeka nuko naba nkundana n'uwo muntu uwo nawe mukunda bimwe nkorana na shiri wanjye nawe tubikora kandi totali byo bigaragaza ukundo bigaragara yes cyangwa se nkaba navuga wenda ndi kuvugana n'umwe ndi akamamagara ndi nkamujya sim cyangwa se nkanajyana na mubeshya nkagendana na wa wundi nyine nkaba ndi gutya ariko iyo ari inshuti yanjye isanzwe ndaza nkamubwira ati shiri wanjye gutya na gutya cyane kaba namuzi kandi umuntu utendeka ntabwo wajya kumbwira ngo shiri wanjye gutya kandi nawe ari shiri wanjye bita besto ko ba besto ngo batoroshye ya rero ni ngombwa ko wahakanira umuntu ariko utamukomerekeje kuko ejo n'ejo mundi nawe ubwawe hari igihe ubundi saba bahakanira babakomerekeje baba babwiye gute hajya mubwira ati mva njye nawe rwose nago njye nahuza nawe banza wirebe sugira na twahura ese ubona washobora kunsukisha ubusa urabona wewe wansoka na hehe umva ati njye mfite sheri wihangana eh uwo ngo waba ari ibindi bindi ubivuze kuko nyine ejo n'ejo bundi hari igihe wumva wowe bikujemo bitewe n'uko nakubwiye wenda ukabona biranamubabaje kuba utamwemereye ngo ube confirmed idakubwira sasa kagumya kugerageza kagumya guhatiriza abaye ubaye umuhaye umwanya umeze gutyo w'ubucuti akagumya akaguhatiriza bikaba byanavamo ko utangira gushwana n'umukunzi wawe wa nyawe ni gute rero wamugumisha aho nk'inshuti magara best friend kandi ntibibangamire rwa rukundo rwawe n'umuntu musanzwe mukundana
ubigenze te wubyumva te cyangwa n'abadukurikira nawe kubera ko abagukunda pe nawe ubizi ariko wowe ukamubwira ngo mfite sheri cyana gutse wirinda kumuha ikaze cyane gukabya wirinda kubikabiriza niba yarwaye ukamubwira ati urwara ubukira nda ugira umunsi mwiza doko no gushyiraho limite muri care mu buryo mu caringa cyane kuko ushobora kubigira deep akabifata nk'urukundo nawe akagumya kaza nk'urukundo nawe akagumiza kaza gutyo ugasanga wenda agutandukanyije nawe ndi muri kubipfa kuko hari abantu baciye kingana mu matelefone agasanga kwandikira ibintu wa bisabye ubusesenguzi mukamwashwana kandi wawe ndi ntumukunda ariko kubera ko umuho mwanya cyane ugatuma mutandukana na wawundi urakoze cyane Miss Ruganze nuko nguka byumva ese wowe ubyumva ute hari abahita bavuga bati unyangiye urukundo wanze ko dukundana biragoye ko twaba inshuti zisanzwe byajya bihora bimbabaza kubera ko yajya abona buryo ki umwitaho biri limite ukita kundi mukunzi akavuga ati aha hantu sinahaguma nk'inshuti byabiterwa niko wowe wabyumvaga ariko nyine nundi nawe ashobora kuza byumva gutya akavuga ati okay ndanaguha ikarita itukura ku buryo tutana kongera guhura kugira ngo utazatuma rwa rukundo rwanjye rusenyuka nari nibereyemo ngo nuko hari nk'inshuti best friend undi nawe ashobora kuza avuga ngo wenda ba reka mbe muregetse mutendetse mbakunde bombi ibyo byose hari uburyo bifitemo ingaruka nziza cyangwa mbi mu gukomeza rwa rukundo rwanyu cyangwa se ejo hazaza h'urukundo rwawe kubera ko nkurikije ukuntu wagiye ubisobanura ni nko kurya inkenu ziritsinda ariko mu buryo utayibye wayiguze neza umufashe nk'inshuti isanzwe arahagumye nawe arakwemereye nta bigize big deal ngo abifate nk'aho nyine wamwangiye utari inshuti cyangwa iki akavuga ati okay ntacyo ubwanya ngiye byibuza turagumya twibere inshuti kandi nababwiye ko hari inkuru nzi neza y'uwo byagenze gutyo igihe kikagera agasteyinga mu bucuti igihe kikagera rwose wa wundi wari usanzwe akundana n'uwa mbere kanga akahita yikomereza nyina wa wundi wategereje urumva ko hari n'igihe hazamo no kwihanga hari n'igihe uwo mukobwa ambwira ati mva ngiye mfite sheri pe ntabwo nakubeshya mfite sheri kandi mbabarira ntabwo nagutende kurabizi basi shaka undi muntu njye ntabwo mpari basi umuhungu akamwibwira ati basi mbabarira nkunkunda basi byibura tube inshuti bisanzwe tugana ku musozo namwe muza gutekereza mu mutwe ushobora gutekereza uko ubyumva icyo wakora byagukundira ukabyandika muri comment ariko umwanzuro wa nyuma kuri ino ngingo twabatoranyirije ni ukuri kuba umunyakuri nibyo Fiyete yagiye asobanura cyane rero mukubisasira iyo ubaye umunyakuri icyambere cyo ukaba umunyakuri ku mpamvu itumye wenda utamwemerera urukundo ushobora kuba utashaka kurujyamo ushobora kuba ushobora kuba ufite undi muntu mukundana kubera ko nyine topic yagiraga iti ese umuntu watse urukundo akakwangira hanyuma akaza akarugusaba wabyitwaramo gute ahangaha hano ku munyakuri ikindi kandi ku munyakuri bikurinda kuzanamo revenge revenge ni ukuvuga ngo reka nze mukome muhe n'ukuri ukura ariko kurimo umujinya ati ubundi ko wanyangiye se ugarutse kugira ute nibyo ushobora kumubwira uti igihe cyarageze nza kubona undi muntu dukundana ntabwo byakunda ashobora gusanga wenda utarabonye undi ariko byaba byishe topic kuko wenda asanze warabonye undi nyine njyewe yaransabye urukundo hakaba hari impamvu zitumye nyine tutarugiyemo ni sinemeranye nawe nyuma nkamukunda nkamusanga amubwira ati nanjye nsigaye ngukunda nubwo byagenze kuza wenda akambwira ati nyuma naje kubona undi cyangwa se nariyakiriye sinshaka kwibabariza umutima wenda sinkwizera ejo utazagira namubwira ati nta kibazo nyine nanjye ndagukunda wenda bizashira ntabwo nakurenganya kuko umwanzuro wari uwanjye gusa nyine nanjye ndi kukwiyumvamo nsigaye ngukunda nanjye ariko iyo bijemo nyine revenge no kuvuga ngo nawe nyine umva uko byari bimeze buryo inyangira urukundo
bati byatangiye kuba bibi ko nta wamenya iyo mwa muri kumwe yange ukaba wagumya gukunda aho ngo waruhari mva hazamo kwihangana hazamo kugira ukuri hazamo nyine no kwakira no kwakira ukakira nyine kusanze byarabaye nta kibazo undi nawe kamwakira neza nubwo agarutse ariko nta kibazo yamishuti isanzwe nko fiete yagiye bifu okay so si byo se ndabakomeje abantu mwagarutse abantu mugasanga ntago bahari ku bwanyu namwe musanga bo mwa abari barabanye kandi gusaba uwo wimye yego ubundi ni ugusaba uwo wimye ariko gusaba uwo wimye si ikibazo hari igihe ugaruka kumusaba nyine gasanga ahubwo nanone wakibaza se mu kumwima kwa wundi wa mwimye ute ni bya bindi twavugaga none amwima ntumushitinge kuko bucya bwitwe ejo nyine nawe hari ubwo wumva umukunzi atanahakunze pe ya kintu cya mbere yakwimye urukundo kubera impamvu ntago yari ari interest ntago yari ari gushaka kujya mu rukundo cyangwa se yari afite undi atriste byakire ya namuhakanire mu kinyabupfura ariko umubwire nabi umutuke ku buryo basi nicyo gihe uwamwimvishijemo uzabura uko mwapprochinga basi umubwire ati nange ndagukunda cyangwa kwanga byakwemera basi tube inshuti pe niba afite n'undi mushereka tube inshuti mu buzima rero bibaho rwose yenze no kwiyoroshya tukakira buri kimwe cyose kitubayeho mu buzima gusa muze kutubwira namwe ko mubyumva mubitekerezeho kwaganiraga tugira tuti ese umuntu aje kukwaka urukundo yari yararukwimye mbere cyangwa se nyine yari atare interested no kujya mu rukundo ariko akaza warabonye undi wabyitwaramo gute urumva ko twagiye tubivugaho ibintu bigiye bitandukanye namwe mufite uburyo mubyumva ariko twizere ko nta guhorera cyangwa se kwihimura ngo nuko yarukwimye mu byo muri gutekereza biba ari byiza kubera ko nyine iby'isi ni gatebe gatoki ibintu birushaho kugenda neza iyo tugenda twakira ibyo tugenda duhora nabyo mu buzima so guys turabakunda cyane ikiganiro Ruganze cyo kigenda kigaruka buri munsi saa 11 tugenda tuganira ku bintu topics zigiye zitandukanye zijyanye n'ibibanza fiyo wakoze mukore subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi nige muhire psychologist Mr. Ruganze na Miss Ruganze ciao.